mbere turasubira dusome mu gitabo cyo gutegeka kwa kabiri yego ibice 27 tangirira ku murongo wa 4 kugeza ku 10 aho ha kabiri umuntu ahandebere aje kuhansomera gutegeka kwa kabiri 22 gutangirira kuri 4 tugeze ku 10 yego aha hambere ndagerageza kubasoma njenyine Abalewi ibice 6 umurongo wa mbere tugende turageza no ku murongo wa 4 Uwiteka abwira Mose ati tegeka Aroni n'abana be uti iri ni itegeko ry'igitambo cyoswa kije kiba kunkwi zacyo zo ku gicaniro kirareho buke umuriro wo ku gicaniro uhore waka umutambyi yambare ikanzu y'igitare n'ikabutura y'igitare ayambare ku mubiri we ayore ivu ry'igitambo cyoshejwe cyakongowe n'umuriro ku gicaniro ayorere uruhande rw'igicaniro amen amen undi muntu nansomera aho ngaho navuze gutegeka kwa kabiri 27 atangirire kuri 4 ageze ku 10 hari umuntu kwegereye ufite telefone yegereye karamubwira Tito Nairobi waba wisiguye aho uri wasoma cyangwa mwarimu Gasake Mable waba yisiguye hari yasoma kababonetse anga 27 gutangirira kuri 4 kugeza ku 10 dusome yego nuko nimara kwambuka Yorodani amen uzashinge ivyo bibuye mbategeka uyu munsi ku musozi wa Ebali ubihome ingwa kandi uzubakireyo Uwiteka Imana yawe igicaniro cy'amabuye uzayakozeho ikintu cy'icuma uzubakishe igicaniro cy'Uwiteka Imana yawe amabuye atabajwe aba aricyo utambiriraho Uwiteka Imana yawe ibitambo byoswa kandi utambireyo ibitambo z'uko muri amahoro ubirireyo wishimire imbere y'Uwiteka Imana yawe uzandike kuri ivyo bibuye amagambo yose y'amategeko wandikishije gukeba inyuguti zisomeka neza Mose n'abatamvyi b'Abalewi babwira Abisirayeli bose bati wa bwoko bwa Isirayeli we ceceka wumve uyu munsi uhindutse ubwoko bw'Uwiteka Imana yawe nicyo gituma ukwiriye kumvira Uwiteka Imana yawe ukitondera amategeko y'Uwiteka n'uburyo bwose gutegeka uyu munsi amen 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 Imana ishimwe cyane amen dushimiye Imana kuba kuri uyu munsi kugira ngo tubashe kubaganirira ijambo ry'Imana ngiye kubaganirira ijambo Imana yanshize ku mutima kugira ngo tubashe kurisangira muri iki gihe yego iri jambo narikuye mu magambo navuze ubuheruka ijambo rimwe ryitwa igicaniro iryo jambo igicaniro niryo tugiye kuganiraho muri kano kanya yego shaka kubabwira akamaro k'igicaniro igicaniro ni iki ariko kuko igicaniro kuri twebwe ubwoko bwacu ndiko ndabona ko nta muntu utakizi iyo tuvuze igicaniro duhita twibuka inka
ariko mbere yuko tugeraho ku kwibuka igicaniro cyo kwibuka inka ndabanza mbaganirize igicaniro cyabayeho kuva kera. yego Ibicaniro byabayeho kuva kera, ariko igicaniro cyari gifite akamaro kanini cyane ku bantu, ariko icyo gicaniro kikabamo amategeko. Igihe cyo gukora kw'Imana ikora umurimo wayo iyo yonyine ubwayo, yakunze gukoresha iri jambo ryitwa igicaniro. yego Ibyakorekaga byose byakorerwaga ku gicaniro kugira ngo ubwiza bw'Imana bubashe kuboneka. Niho ibintu byose byakorerwaga. Ariko icyo gicaniro cyari gifite ibibazo. yego Cyari igicaniro cy'amategeko. Cyari gifite abantu kikabasumbanya n'abandi. Imana irategeka Mose ngo nabwire Aroni n'abana be. Irabategeka ngo bagire itegeko ry'igitambo cyoswa kiza kiba ku nkwi zacyo zo ku gicaniro kirareho buke, kandi uwo muriro wo ku gicaniro uzahore waka iteka ryose. yego Ariko rero utarubahirizaga iryo jambo, kuvuga ngo inkwi zibe ku gicaniro kandi gihore cyaka kuva nijoro no ku manywa ntikikazime, utarabigenzaga gutyo yari afite ikibazo. Ibyo nibyo byagumye kubaho, bikomeza gukora. Imana ikomeza gukoresha icyo gicaniro, kirakora kiragenda, ngo haze kugera ku gihe ubwoko bw'Imana Israeli bwagiye kujabuka Yorodani, buhaye bugenda butumbira buja i Kanani. Imana irababwira ngo ibaha itegeko. Iryo gira ijambo tumaze gusoma hano mu gitabo cyo gutegeka kwa kabiri. yego Imana irababwira ngo nibamara kwambuka Yorodani, nimumara kwambuka Yorodani, mwa bwoko bwanje mwe, nimumara kuhagera mukabona mugeze mu gihugu Imana Uwiteka Imana yanyu yabahaye, ngo muzashinge ibibuye binini kuri uwo musozi. yego Nimumara gushinga ibyo bibuye bibiri kuri uwo musozi, ngo muzabisiga ingwa. Igihe Imana yakoreshaga iryo jambo ingwa mu Egiputa, igihe Abisirayeli bari aho mu Giputa, Abanyagiputa bari bafite ubwo bubakaga inzu zabo zose, nta nzu y'umuntu wasangaga idasize ingwa yera. N'inzandiko zabo bagendaga bandika, hari amandika ijambo baza bavuga ngo hierogarafe, kitwa mu Kinyamurenge sinomenya uko mbyita, nizo bagombaga kuzandika zikabona muri ayo mandiko, abantu bose bakazisoma. yego Irababwira ngo nibamara kwambuka Yorodani, ngo bazogende bitegere imisozi ibiri. Bamaze gushingaho ibyo bibuye binini, umwe musozi witwa Ebali, uwundi musozi witwa Gerezimu. yego Arababwira ngo aho muzahubakira Uwiteka igicaniro, nimumara kuhubakira Uwiteka igicaniro, muzafate abana ba Yakobo ko ari 12 mubacemo kabiri. Abana babyawe na Leya na Rasheli, mukuremwo abana 6, mubashire ku musozi witwa Gerezimu, wasobanuraga ngo ni umusozi w'imigisha. yego Nibazoza baza gutanga imigisha, abo ngabo aribo bazoza batanga imigisha. Barasubira bafata uwundi musozi, uyu musozi witwa Ebali,
bawita umusozi w'umuvumo. Uwo musozi bawushiraho abana abagore b'inshoreke babiri ba Yakobo. Biruhana na Zirupa. Yego. Bari bane bafata abana babiri muri babagore babwite bakowe inka tuvuga ngo muri cyo basobanure. Iyo bavuga umugore w'inshoreke ni umuntu yazanye ntamukwe ntazagira icyubahiro mu rugo. Yego. Bavuga ngo ntiyakowe. Noneho wa mugore wakowe akagira icyubahiro kinini n'abana biwe bagasumba icyubahiro babandi abagore wa mugore utarakowe. Abavuga abo bana bizo nshoreke kari bane mubashire kuri uwo musozi w'umuvumo ari wo muzobashiraho. Ariko mubongereho abandi babiri muwushiraho Rubeni kuko Rubeni yakoze icyaha yanduza uburiri bwa se kuko yarakoze icyaha asambanya umugore wa se. Baramufata bamushira muri abo ngabo b'umuvumo. Bashyiraho n'umuherezi mu bana bareya witwa Zabuloni. Baravuga ati aba ngaba nituzoza dusoma amategeko y'Imana tukavuga ngo aba ngaba bazobona umugisha. Aba bana b'abagore bakuru babiri aribo bazoza batanga imigisha. Yego. Naho aba bana b'abagore batoya bombi n'aba bana bakoreye se ibintu bidakwiye aribo bazoza batanga umuvumo. Uko niko byari bimeze muri icyo gihe. Ariko igitangaza cyari kihari. Ibyo byose babikorera ku gicaniro cyari kihari. Kuko cyari igicaniro cy'amategeko. Amategeko arisha. Kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo ntitukiranuka kubw'amategeko ngo ariko dukiranuka kubw'imbabazi z'Imana zifatikanyije no kwizera. Yesu Amen. Amen. Uko niko byari bimeze muri icyo gihe. Bimaze kuba gutyo. Ariko hari ikintu cyari kihari kigamijwe kuba gikwiriye kuba igicaniro nyakuri gikwiye. Ayo mabuye manini. Amen. Uwiteka Imana yarababwiye ngo mwubakisha amabuye manini n'ayandi mabuye matoya. Ariko ayo mabuye manini yari afite ishusho yo gukomera kw'Imana yacu Uwiteka Imana ya Isirayeli. Ekayerekana kandi no gukomera kw'abana baba abagore batari inshoreke gukomera kwabo kuko ari abanyamigisha. Hakaba n'utubuye dutoya kuko aravuga ngo bazubakisha utubuye amabuye manini ariko bazoshiremo n'ayandi matoya. Aya matoya nayo yerekanaga abo ngabo nabo kuko nayo ni amabuye ariko ndafite igiciro nk'ariya mabuye yandi. Atariko yose muzayateranye muyashire hamwe. Mose n'Abalewi bazaga kuvuga amajambo bagasoma igitabo bagahagarara hari imisozi ibiri hagati y'iyo misozi ibiri hari ahantu hari akabande cyangwa tuvuga akamina. Yego. Abalewi na Mose bagahagarara aho hagati ngo ahantu hari metero 1600 haza kuri iyo misozi yombi. Bavuga ijambo ryo guhesha imigisha babana b'abagore ba mbere bagatanga imigisha. Bavuga ijambo ry'umuvumo babana b'abagore batoya b'inshoreke bagatanga umuvumo. Abandi bantu bose nabo bakikiriza ngo amen. Uko niko byari bituye bibaho gutyo muri icyo gihe. Ariko bose bari bamaze kuvuga ngo bari bamaze kujanwa bagejejwe muri icyo gihugu cyiza cy'amata n'ubuki Uwiteka Imana yari yarabasezeranije. Ariko nanone igicaniro cyahinduka kiguma kuba gutyo imisozi ikomeza kuba imisozi ibiri. Imana isa kureba kuko ibyo bintu bitazahora iteka ryose. Ishaka kuvuga kuko abantu bose bakwiriye kungwa bakaba umuntu umwe. Hari ikintu bari barakoze cyari cyaratumye bashira abana babiri bari abagore bakuru bakabashira muri bano bato. Baravuze ngo nitubikora gutya tukerekana kuko tutabavanze intambara igiye kuba
aba bana b'abagore batoya n'abana b'abagore bakuru bagiye kuzagira intambara barwane. Atari ko kugira ngo tubayobye reka tubigire gutyo, ariko bazabifata kuko ari ibintu bisanzwe. Ariko murumva ko nta migisha bari bafite, ibo batangaga imivumo gusa ntibatangaga imigisha. Imana irareba ati ibingibi sivyo, ati kuko bwose bwamaze kuba ubwoko bwanje, ihindura porogaramu. Niho Mose yababwiye ngo muyemwe mw'Abayisirayeli mwe kuva uno munsi mubaye ubwoko bw'Imana. Imana ishimwe. Noneho Imana igiye kubaheza amategeko. Aya mategeko muzayakurikiza. Ariko nyuma yo gukurikiza aya mategeko hari ikintu kibaye. Kiriya kibuye kinini, kiriya biriya bibuye kandi bingana ari binini, noneho bigiye guhuzwa. Mu Gifaransa bavuga ngo ni amabuye ngo ya sacrifice, yo kwitanga, yo gucungurwa. Baravuga ngo hagiye kuva imbaraga zo gucungura ubwoko bw'Imana kugira ngo bose buhure buba umuntu umwe. Uko niko byari bimeze. Imana yari yarababwiye ngo mwebwe nimumara kugera muri kiriya gihugu mbahaye, mukubaka ibicaniro, ntimukagire indi mana musenga. Kandi ntimukagire igishushanyo muzogira kinoro cyangwa cyangiyama ngo mugishushanye ikibimana mu gisenge. Bikibereka kuko mudakwiriye gukora ibyo bintu. Ngo njyewe nimuja kuntambira igitambo cyoswa ngo muzogire igitaka aricyo murunda aricyo mukoreraho igicaniro. Yesu ashimwe cyane. Amen. Kugira ngo nta muntu washoboye kugira igitaka ngo agihagarike gihagarare. Imvura yoguye kigashira kikavaho. Ariko bagiraga ibishushanyo byo kinoro n'ibindi birahagarara iteka ryose kugeza Yesu agarutse ntibiveho. Aravuga ati noneho njyewe muza muntambira ibitambo hariya ku gitaka kitari igitaka kirimo biriya. Irareba imaze kubabwira gutyo, irahindukira, ibabwira ijambo bene data ryerekeye ririya jambo twasomye ry'umuvumo. Iravuga ati hagiye kuba ikintu kuko ariko ijambo ry'Imana rivuga mu gitabo cy'Abagalatiya ibice 3 umurongo w'13. Kujya kuri cya gicaniro kugira ngo ibintu bisemwe bya bicaniro byose bisemwe bihinduke igicaniro kimwe. Abagalatiya ibice 3 umurongo w'13 haravuga gutya ngo Kristo yaducunguriye kugira ngo dukizwe umuvumo w'amategeko, ahindutse ikivume kuko byanditswe ngo havumwe umuntu wese umanitswe ku giti, kugira ngo umugisha wa Aburahamu ugere ku banyamahanga bawuheshejwe na Yesu Kristo. Kwizera kubona uko guhesha wa mwuka twasezeranyijwe. Iri jambo rero nibyo tugiye kuganiraho kuko ari cyo gihe turimo muri kino gihe cyacu dufite ubunyine. Twavuye muri kiriya gicaniro cyatoranyaga abakuru n'abatoya, abakire n'abakene, kikabatandukanya. Amaraso ya Yesu Kristo amaze kuja ku musaraba ahinduke ku bwawe kugira ngo duhinduke, noneho natwe duhinduke umuntu umwe. Ashigorigota baramubamba ku musaraba ku bwawe nanje. Amen. Ibicaniro birahinduka bene data. Tugira igicaniro natwe twitwa abana b'Imana, ariko igicaniro turiho kuri uyu munsi bene data. Ariko nanone hari itegeko rivuga ngo bwira bene Aroni, bwira Aroni n'abana biwe ngo nibazoza baja ku gicaniro cy'Uwiteka Imana ngo baza bambara amahuzu y'igitare.
n'amahuzu y'igitare bisobanura ngo baze bababera baze bakigendaho bera yego noneho twebwe tuzakwibonera igicaniro cyiza gituruka kuri Yesu Kristo umwami w'abami w'abangwi Golgotha agapfa ku bwacu kugira ngo natwe tubone aho tubonera agakiza ntawe uzugera ku gicaniro wogera ku gicaniro utarabanje gukizwa utarasengewe umenye Yesu ngo wature Yesu kari umwami n'umukiza wawe iyo maze kubona ko gakiza uhera ko ukaza ku gicaniro nicyo gicaniro iki ngiki mubona turi uno munsi bene data mubona turi mu kuzi amanywa nijoro tukaza kwirukira kuri iki gicaniro nuko tuzi akamaro kacu bumva aho abacu bavuye natwe niyo nkomoko yabo turaza natwe tugera kuri uyu munsi twabonye agakiza ku buntu amena igicaniro gisobanurwa ngo ni imbabazi ziva mu buntu bw'Imana yego aha twaje ni ku gicaniro kiva ku buntu bw'Imana aha turi tuhafite umwungeri nababwiye ngo turavuga iyo tubuze umwungeri tuzatwiruka ibitekerezo byacu bikajya kunga icyo cyose mumenye bene data kugira ngo tuvugire pratique y'iryo jambo y'igicaniro mureke tuvuge umwungeri w'iwacu imurenge iyo atandukanye n'inka ziwe agataha igihe cyo mu kwezi k'umunani hari isazi hari ikibugu hari umubu ibintu byinshi bihaye birya inka ariko iyo inka zije zikagera ku gicaniro zikahasanga umwungeri yakomeje inkwi igicaniro cy'umucyaka aba afite mu ntoki ziwe ibintu akoresha kugira ngo inka ziwe zigubwe neza yego umwungeri aza gusohoka aza mu rwuri azava bafite umuhoro wiwe akagira n'agahago hagati niko kera bagiraga yego aba afite n'inkoni yiwe iyo nkoni bifite akamaro ko kugarura inka isubira hirya akayigarura akayisubiza mu zindi kugira ngo igende neza haba hari ahantu haba akayigarura ngo ntiyitembe aba afite ikizinzo haba ari mu rwuri abona isazi ririshe azagenda akubita ku nka aho isazi ari ikibugo kiri agakubita ikibugo akakica yego uko niko umwungeri azamera ibyo bintu azabizana biba biri aho ngaho bikura ku gicaniro niho biba biri aba bifite natwe twaraje tuva kure tuzanwa kuri iki gicaniro kiriho umwungeri mwiza Yesu Kristo umwami wacu watubambiwe Golgotha ku musaraba uwo Yesu wacu yaravuze ngo rije mwungeri mwiza dufite umwungeri ufite ubugingo mu kuboko kwiwe niwe ushobora kuguheza ubwo bugingo ariko ubwo bugingo tuza tumumenyera hehe tumubonera hehe tumusanga hano ku gicaniro yego bene data mwaje hano kuri iki gicaniro niko nakibatije jewe yego mpuzamahanga je wavugana n'umuntu uri mu bibogobogo uri mu minembwe uri muri yego uri muri Amerika uri muri France igicaniro inka zatahutse zaje zose zivuye mu rwuri zaje ku gicaniro zihasanze umwungeri Yesu Kristo amen amen umusanze niho yicaye wowe naje ariko umwungeri wacu arahara afite ikizinzo cyo gukubita isazi yego yego arakubwiye ngo ngwino ku bicaniro uzanishimiraho impisaka umuriro harwaka mu gicaniro ari wo mutima wawe haleluya waka ndihazaka mu bumana haka umutima wawe ugiye Imana ishimwe mureke twebwe twaza hano kuri kino gicaniro bene data imitima yacu ibe maso amen aha niho tuzadukura kumenya Yesu kari umwami n'umutima wacu niho Pawulo yamuboneye
ntiyamumenya neza neza ngo amare kumumenya aravuga ngo kubw'uwo ayi Hallelujah. Hallelujah. Amen. ngo niho nemeye guhomba ibyanjye kugira ngo nanjye mubone. Pawulo yasaka avuga neza. Yego. Sinzi niba waraje ku gicaniro waremeye guhomba ibyawe kugira ngo ubone Yesu Kristo kuba umwami n'umukiza wawe. Hoba hari icyo wasigaranye ukakigumara ngo kibe icyawe n'ikibi cya Kristo. Ayi Mana we. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo iyo waje ku gicaniro ukazanaho umutima wawe, wa mutima wawe niwo usigara ugutegeka gusa wonyine ukagutegeka. Ukakubwira ngo kora iki nawe ukagikora. Ukakubwira ngo ibi nibyo bizima nawe ukabikora. Yego. Niko ijambo ry'Imana ritubwira. Ni ukuri, uko niko kuri ku ijambo ry'Imana. Yego. Aho niho tuzatumenyera Kristo. Aho niho tuzadukorera kuri Kristo tukamwikorera aho tutamubwiwe n'abandi. Kandi iyo wagiye kubicanira neza wambaye ihuzu yera y'igitare, wihana umutima wawe wera ugahura n'Imana, icyo ubwiye Imana cyose irakigukorera. Bene data mwe, mureke mbabwira akantu gatoya. Umunsi umwe nabaye imbere y'Imana, nararwaye, data uzi yarabizi, ndarwara cyane. Ndabizi data. Haleluya, nza nshima Imana. Imana ari Imana nyamana. Yesu abawumugisha bene data bari ku gicaniro. Amen. Yego. Ndarwara nja ku bitaro birananirwa. Ndagenda nza kwa Nundu barananirwa, abadokiteri nje Buvira barananirwa, ngenda i Bujumbura barananirwa, ngenda i Remera barananirwa. Ndagaruka ndasubira mu rugo ndavuga ati igisigaye hasigaye Imana. Yesu ashimwe cyane. Yego. Amen. Nza mu butayu. Maze kuja mu butayu narabuze ngo Mana, ibitaro birananiwe, hasigaye icyo ngusabye ni kimwe gusa. Untunganye umutima kugira ngo nimpfa nzoze kukubona uri mu ijuru, nzabane nawe, kandi uzankize nzogukorere. Yego. Maze kubwira Imana gutyo ndagenda nja mu butayu. Naraho nari narubase ubutayu munsi yiwanje ku gasozi mu kabira, uzi yarahaza. Ndagenda ndasenga, ngo mare gusenga, ngo buca umunsi umwe Imana irambonekera. Ndahaguruka ngenda mvuge ubutumwa hari Bubembe hacu hose, Bibogobogo yose ndazunguruka, ngo nje kugera ahantu hitwa ku Mugorore. Turi mu gutarama, hari nko mu isi 9 n'igice. Tutaramye n'abakozi b'Imana. Imana ishimwe. Ijwi ry'Imana rirururuka. Iravuga ngo Jerome we, kuko wemeye kunkorera, ngo kandi ukemera kugenda mu mategeko yanjye ngo yasubiramo, ngo nubwo wari warateshutse ngo ukabungarukiye, ngo ndagukunda, ngo ngiye kugukorera igitangaza. Imana ishimwe. Ngo kuva none ngo iyi ndwara warwaye ngo ndayigukijije. Asante. Ngo kandi kuva none ngo uzuvuga ngo nta bahungu ufite, ngo nguhaye abahungu batatu bakurikirana. Yesu ashimwe. Imana ishimwe. Imana himbazwe. Abagore banje bari basigaye bamwita nyina w'abakobwa. Uzi ayo babwira amakuru. Ngo kandi ngo nzokwereka aho iyi ndwara yavuye, ngo ngiye kukwereka aho yavuye. Ngo icya kabiri, ngo wari mwarimu w'ishuri, ngo ngukwiye ku mwarimu w'ishuri, ngo nkugize diregiteri w'ishuri. Imana ishimwe. Imana himbazwe. Haleluya. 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 Iyo umuntu yagiye ku bicaniro by'Imana agahura n'Imana n'ukuri, ukaganira n'Imana mu kuri no mu mwuka, ukaba mbere y'Imana, Imana izayumva kwawe bene data. Kandi Imana izigusubiza n'ibyo utasengeye. Nukuri. Abo bana sinazaga mbasengera. Nazaga nsengera indwara nicyo yari itazi janje, kuko nazaga ndigwa cyane. Ndavuga ngo Imana uzokiza indwara. Ariko Imana irambira ngo n'abana ndabaguhaye Jerome we babahungu. Imana ishimwe. Imana himbazwe. Haleluya. Haleluya. Hakuri iki gicaniro nicyo cyatuzanya ngo tuze kumenya Imana, tumenye imbaraga zayo, tumenye gukomera kwayo,
kumenya no kuzongera no kumuzuko tubashe kuzukana na Kristo tuzoje kuyihimbaza ubudasiba Yesu abagirire neza. Amen. Yo, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh. Nashimwe. Ngo barimo ngukuyeho ngo ubonye ubudirecteur sasa hivi ngo bidatinze kubibonera. Yego. Ndazunguruka mvuga ubutumwa ngo ngaruke sise mu rugo. Ngiri huduma n'abana. Bitorera ngo mu rukabura. Yego. Iyo huduma ngwize kugera ku munsi wa gatandatu. Abana ndavuga ngo ntibasha kwikanisa noneho bararari wanje dutabiri wanje tuzozinduke tuza kwikanisa mu gitondo. Abana igihe bari mu butayu jewe ndataha ngo nje kutunganya ibyo kurya baza kurya nijoro batashe. Yego. Igihe nicaye maze inkono iri kuziko umugore asiganshiriye inkono y'ibishyimbo kuziko bene data nimwumva ibitangaza by'Imana iby'Imana izikora. Yesu ashimwe cyane. Amen, amen. Ngeza nishyiramo inki ntora agatebe bereka kandi kagasonga ngashyira mu muryango mfata Bibiliya yanjye ntangira gusoma Bibiliya. Umwanya narimo nsoma Bibiliya numva umuntu avugisha induru akubita urutugu kuko ngaravuga ngo mwarimu mbabarira. Ayiwe Imana ishimwe. Ndarabaza guca ndareba ngire guca mbona ni umugore umwe mama wacu. Ati mbabarira reka kunisha nkubwira amakuru mbabarira nkubwira amakuru we. Atureke kunisha bana nkubwira amakuru nimara kuyakubwira unishe. Namubwira ngo ngwino humura mama humura mama. Ngwino humura ntakuba humura. Bayiwe ngo banza ufate inkuba yawe. Ngo banza ushira amaboko yawe ku mutwe wanje ngo ufate inkube cyangubita ngo inkuba yawe kiraza kunkubita ngo mbabarira reka kunkubitisha inkuba ngo nkubwira amakuru. Ndashimwe cyane bene data. Ahimbazwe Yesu ahimbazwe. Imana zizatuvuga ku gisaniro. Turimo kuza ku gisaniro tukazuzana imitima ibiri. Uzuzana umutima umwe umutima ukundishije Imana umutima wera umutima ukundishije Imana amazu utegereza ibitangaza by'Imana. Yesu ashimwe cyane. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yo, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ndamufata ndamwisaza muheza yantebe yanje nari nisayeho nanje nisara kuyanza arambwira ngo mbabarira ndeka kuza mu nzu kuzana intebe kurankuyeho amaboko none inkubiregereje dore ngiyi tabara. Mwami Yesu. Nditumbya nzanye intebe nishiraho ngaho imbere yiwe ndicara ati ngaho mbwira amakuru mama mbwira amakuru mu maboko yanje nashize hano ku mutwe wiwe natanye intoke gutya akamavuza induru ngo ayiwe ngibonye ahinyura ntanyije ayiwe kagira gutya ngazisubiza hamwe. Imana ishimwe we. Ndamubwira ati mama tugende hariya mu nzu twari imbere y'igitekero turagenda tuja mu nzu yo kuraramo turagenda tubicara muri saro. Ndamubwira ngo mama ndambwira amakuru hawe uvugumbwira. Amakuru mbaye nza kukubwira muri kano kanya uwo munsi Imana yambwiye ngo igiye kumkiza indwara ngo kandi zonereka aho yavuye. Nagize amataka ndavuga ngo ibyo sindabyumva Jerome kuva mbutse. Sinari nzi ko Imana yerekana aho indwara yavuye. Imana nzokwereka aho yavuye. Yego. Turicara ku ntebe ndamuganiriza arambwira ati Jerome wereka nkubwira amakuru. Ati iyo ndwara nitwe twayiguteye. Nitwe twakuroze njewe nyiranaka nanaka ati turi abantu bane. Ati nitwe twaguteye iyo ndwara. Ati kandi ndawe nguyu ayikubwira gutya. Ati nije bahaye ibintu byo kuja kuguteka. Izina rya Yesu. Mama mwaraje gusa mama muza gutyo mu muntera indwara atoya dufite ibyo tuza dukora. Mwebwe iyo muryamye ntimuza mutubona tuza tunyura mu muryango nkuko kumuyaga tukabasanga mu cyumba. Yego. Ati uko niko tuza tubikora. Niko tuza tubikora. None se uko havuga ngo hari ibyo mwanteze uwo bibona mama. Ati simbizi atari Imana ati Imana ishatse atupfe kukureka kunkubitisha inkuba atukomeza ushira intoki ku mutwe ati
ni imana yonyine yobibona kuko ari imana. Kurya nakamushize y'amaboko ku mutwe ndavuga ngo mana ngo ibi nimba ni rya jambo wambwiye ngo nibibe mu izina ryawe Yesu umwami wacu, amen. Nuko nasenze sinavuze kenshi. Wa mugore yamaza hejuru yuzura imbaraga, aravuga kuri ruga, aravuga kuri ruga, aravuga kuri ruga, aravuga kuri ruga, ati haguruka vuba. Ndahagurutse, ati nje imbere tuje mu cyumba cyawe. Turagiye twinjiye mu cyumba cyanje, ngo tumare kwinjira mu cyumba cyanje, ati kuraho imatera. Nikuyeho, ati ubu buriri bukuyeho, ati mbisa. Agize gutya, inzara intoki ziwe zombi amaboko yombi. Bene data, Satani ni igitangaza. Izi nzara mubona ni nkuko kwisuka. Yari kwasi kubita hasi aho munsi y'uburiri, igitaka kikarenga nk'ako kundi kwisuka bene yindi iwacu bazaga bahingisha ikirisha. Arakubisa agize gutya, kubise gutya, azanye ibintu bimeze nk'imizi bihambiriye gutya, ati mfatira ngibi bimwe. Arakubisa azanye igi. Ati ntubona irigi? Ati uburozi bukuru twakuroze ni irigi. Yesu. Ati ntubona kwa kundi uri mu kugira gutya ugahwera, ubwenge bugashira. Ati irigi kwa kundi uzubona wa mushonge uzunyeganyega mu igi. Ati niko twavuze ngo nuzozunyeganyega uzuhwera. Ararimpa, ati rimfatira. Arakubisa, ati birashize nta bindi biraha ngaha. Turasohotse dusubiye muri sara. Arasaha yavuga kuri ruga. Ndamusengeye ngo mare kumusengera. Ibya ruga irasesheka. Bene data, Yesu akimwe, Yesu abaha imbaraga, abamenyesha kuko kujya ku gicaniro, ariko kumenya Imana, nuzoza ku gicaniro uzumenya Imana ko ari Imana. Nuzoza ku gicaniro uzumenya kuko ugomba gukorera Imana nk'uwaye wikorera. Hari igihe abantu bashobora kuza ku gicaniro bagakora nk'abadahaye bikorera. Mwibuke igihe cya Ananiya na Safira umugore wiwe. Yego. Barasengaga bari ku bicaniro ariko bakora nk'abadahaye bikorera. Baza kubeshya Imana bari ku bicaniro. Mubaze kubeshya Imana, Imana yarabishe, murabizi, muzamusoma iyo nkuru. Bene data, umurima wa Ananiya na Safira wari uwabo. Ariko ngo bamare kuwugurisha aho batanze ibyo Imana ishaka babigabanyaho. Yego. Bene data, dufite abakristo bari mu kuja ku gicaniro bameze nka Ananiya na Safira bakiba Imana. Yego. Mbega ishyano. Umuntu bari kuri iki gicaniro cy'ijoro n'igitondo. Ariko akaba nka Ananiya na Safira. Nabo bari ku bicaniro bene data. Yego. Ntiwoba uri ku bicaniro umeze nkabo. Yesu icyo ashaka ni kimwe gusa, ni ukuba ku gicaniro utunganye. Uvuga Imana yanjye, ukundisha Imana ubwenge bwawe bwose n'umutima wawe bwose n'imbaraga zawe zose n'ikotomoni yawe yose na karite yawe ya banki yose mwene data. Yego nukuri. Ariko Mana we, muzi ko tutazojana ifaranga mu ijuru. Nukuri. Zizosigara hano kurya ari amakaratasi ya leta, ni ya leta nyine, kandi leta si Imana. Imana umunsi babaza Petero atese ibyo uvuga tushobora kurihira Kaisari ikodi cyangwa twashobora kureka ko turi abakristo. Petero aravuga ati dore amaso yabo, ibyo bikaratasi n'ibyo bikuta byose sewe si iby'Imana ni ibya leta. Leta izosigara nayo mafaranga yayo. Akagufitiye akamaro nayo zoba warakoreye mu Imana yawe yaguhaye.
Imana ishimwe. Imana Imana ihimbaza. yacu mureke tuje ku gicaniro nitwinginze Imana turi ku bicaniro dukwiye Imana izadusubiza Imana izadusubiza kuko yanshubije Imana izakwitaho kuko yanyitayeho uwo munsi nabaye icyo gihe umugore wanjye yahise atwara inda abyara umuhungu arasubira atwara inda abyara umuhungu arasubira atwara inda abyara umuhungu babahunga Imana yambaye ni ukuri ngomara kuruhuka ndagenda njya kubwira diregiteri wanjye ati ndaje ndagarutse nakize nje gukora akazi ati kera baragusimbuye bashizeho undi mwarimu ati wowe akazi kawe karashize ati none reka ngende nje kwa reperezanta nje kumuheza iyo raporo aragiye ngo ashyire kwa reperezanta Jerome yakize yagarutse none yaje ku ishuri mwashize umwarimu mu isomo ryiwe reperezanta aramubwira ati Jerome yakize atuvuze ukuri ati yakize ati niwe wambwiye wenyine n'akanwa kiwe ngo arashaka kwigisha arabishobora ati ntabwo azosubira kwigisha atagenda abe sekreteri wawe muzamukorana muri ofisi naho uwo mwarimu bari baragize wari umwarimu niwe wari sekreteri akaba mwene wawo n'uwo mudiregiteri uwo mudiregiteri ngo ararakara nje kukubwira ibya Jerome ngira ngo hari urukundo bwira none ugize umwana w'iwacu niwe usubiye kugira umwarimu Jerome umugira sekreteri azakora mu biro reperezanta ati navuze ga nta kundi namaze kuvuga ugenda ukora ibyo nakubwiye nutabikora uziboneraho diregiteri arasohoka ngo ashike niwe bari kuvuga ayo makuru bukeye ntibyatinze mu mezi anakurikira urwandiko ruba ruvuye imusimbake ruraza baruzana ikabera bararunzanira mu rutabura igihe turi mu nama y'ijimbo bararuzana ati dore ibikaratasi buvuye imusimbake bavuze ngo ntibirari kabera bize tubihe Jerome ndabitoye ndabisomye bisomera hanze ngo ngaruke ngo ninjire mu nama y'ijimbo ninjira mbaye nseka abapasiteri barambaza ati nibiki ati nimurebe ibikaratasi noneho mbaye diregiteri ngomba yuno mu diregiteri wa hano ninjye ubaye diregiteri wa Compassion. Imana ishimwe. nimwumve gukomera kw'Imana bene data himbazwe. igihe twagiye ku bicaniro dutunganye igihe twatunganiye Imana idukoresha ibitangaza abantu yego mureke turanga Imana yacu aha twaje kuri ibi bicaniro impuzamahanga nyine ndayemera komera kuri iki gicaniro twamaze gucungurwa n'amaraso ya Yesu yego ni ukuri aha kuri iki gicaniro niho rwa rwandiko rwazimirijwe rwaturegaga aha niho twaboneye agakiza umenye kuko usigaye umwana w'Imana utumbira umusaraba gusa ukubera ibanze ryo kwizera ari ureba gusa ari ugushorera ejo bundi n'ejo tuzaba twagiye mu byiza bw'Imana ku isi iwacu Imana iduha umugisha amen Mana data wa twese uri mu ijuru, Mwami Yesu data wera